Ijambo karma byaba bisobanura iki? Ubundi iri jambo rihurira he n'imyemerere? Benshi mu bantu bakoresha amagambo nka "karma is real", "karma says", batitaye ku nkomoko n'igisobanuro cy'iryo jambo. Ese waba warigeze kwibaza aho biva? Ijambo karma rituruka mu rurimi rwo mu Bahinde rwitwa Sanskrit. Rifite ubusobanuro buhura n'imyemerere y'amadini nk'Abahindu cyangwa se abantu basenga Buda n'andi yose yemera ko ibikorwa by'umuntu ari byo bigena uko azagaruka ku isi, ndetse bikagena n'undi mubiri azagarukamo nyuma yo gukurwa ku isi. Mu myemerere y'aba bantu, bavuga ko iyo umuntu apfuye yongera akavukira mu wundi mubiri, waba uw'inyamaswa cyangwa se uw'umuntu. Bavuga ko abantu beza bagaruka mu mubiri w'inyamaswa nk'inka, akaba ari nayo mpamvu benshi bayiha agaciro, naho uwakoze ibibi akagaruka nko mu nyamaswa zisuzuguritse nk'ingurube se cyangwa imbeba. Naho ku muntu utabizi, abikoresha agamije kuvuga ati "Akebo kajya iwa mugarura", nk'uko bimenyerewe mu rurimi rw'amahanga, "What goes around comes around". Kuri wa wundi ubikoresha agambiriye, anizera ko umuntu apfa akagaruka mu yindi shusho, yaba iy'inyamaswa cyangwa se iy'umuntu, uwo aba ahinyura Quran, ndetse nta n'uwo aba yemera umunsi w'imperuka. Naho wa wundi ugamije kuvuga ngo "Akebo kajya iwa mugarura", agirwa inama yo gukoresha amagambo twasigiwe n'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam nka "Kama tadini tudan", bisobanuye "Nta kabuza ibyo ukora uzabikorerwa". Akaba yakwirinda amagambo ajyanye n'imyemerere y'abatemera Allah, kuko ayo magambo ashobora kuba impamvu yo gutakaza imyemerere, kandi nta kintu gifite agaciro ku mwemeramana nk'imyemerere mizima.